Waikaza na nshuti mvamwe Meta TV ndagushimiye cyane udahema kubana natwe by'umwaro kwa kuze subscribe ndagushimiye cyane ariko nawe ni muri mushya kuri icano ndagusabye ngo banze kuri subscribe kugira ngo tujye tubashe kwibanira mu biganiro byacu byose kuko twabyemeje kubageze inkuru zidasanzwe ziri mu tuntu n'utundu rukundi byegeranye uyu munsi tuvutiye inkuru dukesha ubuga rw'igihe.com afite umutwe igira uti General Kabarebe General ibingira mu basirikare bakuru bashyizwe mu kiruhuko kizabukuru Perezida wa Repubulika Paul Kagame akaba n'umugaba mukuru w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda yemeje ko barimo General James Kabarebe General Fred Ibingira na General Charles Kayonga ajya mu kiruhuko kizabukuru itangazo rishyira aba basirikare mu kiruhuko kizabukuru ryagiye hanze ku mugoroba w'ukuru uyu wa gatatu tariki ya 30 kanda mu mwaka wa 2023 mu bashyizwe mu kiruhuko kizabukuru harimo abafite ipeti rya General bayobowe na General James Kabarebe mujyanama wihariye wa Repubulika wa Perezida wa Repubulika by'umutekano hamwe na General Fred Ibingira mu bandi harimo Leto na General Frank Mushyo Kamanzi na Leto na General Charles Kayonga abafite ipeti rya General Major harimo Martin Zaramba Eric Murokore Auguste Turagara Charles Karamba na Abat Murasira uheruka kugerwa minisitiri ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi abandi ni Brigadier General Chris Morari Brigadier General Didas Ndahiro na Brigadier General Emmanuel Ndahiro hari nanone abandi ba ofisiye bakuru 83 ba ofisiye bato 6 basirikare bato 86 n'abandi 678 barangije amasezerano aba bose biyongeraho abandi 160 bafite ibibazo by'ubuzima ndagushimiye cyane utahwemye kubana natwe na ushatse kumenya byinshi ku mpinduka zabaye mu gisirikare kubashyizwe mu kiruhuko kizabukuru mu Rwanda itangazo ryasohotse kuri tariki ya 30 kana mu mwaka wa 2023 ushobora gusura urubuga rw'igihe.com dukesha amakuru na ukamenya byinshi mu buryo burambuye gusa nimba uri mushya kuri icano ugenda utakoze subscribe kugira ngo tujye tubashe kwibanira ibiganiro byacu byose Imana ibarinde naho utaha